ikintu gituma abantu basinda ubuhanuzi bagasinda indagu z'abapfumu ni ugushaka cyane cyane iby'isi ni ugushakisha ubuto ni ugushakisha gukomera uvuga uti mana ngiye kwiba iki gitoki mbabare ntibamfata abana babona icyo barya babona uko kuko bagira gute aho bikoze mu buswa kuko niba ndi uza no gusenga imana cyangwa ugasaba na nyiri kiriya kintu yari kugufasha ariko hari igihe kwiwe rikavuga uti runaka ndamuzi wenda n'umuntu ufite umutima wibuye ashobora kumukubita ikibanda kahagwa imana ikakwihorera ukagenda ukakizana ukagitekera ba yewe ikanaguhishira ibazanabone n'ikimenyetso cy'uko iki kintu wagikoze ikakwihorera ariko kandi amateka tubwira yuko kera habaga abantu bitaga abapfumu abapfumu ko babagaho bakabasha gupfumura bakabwira abantu bati wowe rwose ndabona dupfumuye tukareba imyuma hutareba turasanga mu minsi iri imbere hari ibintu bizakubaho abo bantu bari bahari pastor ariko ubu ngubu bisa nkaho byahinduye isura birasa nkaho byahinduye gahunda byimukira mu bapasiteri noneho abapasiteri noneho bakanadukira mukabyita ko ari ibishitani mukabyita ibishitani mukabyita ibidayimoni mukabyita ukundi kuntu ndetse mubyangisha abantu nabivuga muri ubwo buryo bisigarana abapasiteri ubwo rero ndagira ngo mugire icyo mubitubwiraho ibyo bintu nk'abapasiteri mubifata mute ibyo bintu Ikaze nshuti bakunzi b'Umbavu TV online uyu ni wa mwanya mwiza twabageneye rwose kujya tubagezaho ibiganiro bitandukanye iby'iyobokamana ibiganiro bya politike ibiganiro by'ubuhinzi politike y'ubuhinzi na tuzatwirebaho politike y'ubutabera mu nce zose zitandukanye politike y'ubukungu ahantu hose tuzatubagira kugira ngo tubashe kubamenyera ibyo mukwiye kandi ibyo mugomba kubona tuzatubibagezaho rwose kuko nimwe dukorera cyane cyane rero mwe mwakoze subscribe turabashimira cyane n'abandi nimwe yandikishe mukore subscribe cyane muri iyi minsi kugira ngo tubashe kubona ko rwose mudushyigikiye kandi turanabibona murabikora cyane ndabashimiye cyane rero rero nk'uko bimenyereye Reverend Pastor Ninzi Fidèle dukunze kuganira nawe mu biganiro bitandukanye n'uyu ngubu kuri inshuro turi kumwe nawe tugiye kuganira rero ku biganiro bitandukanye cyane cyane umunsi turibanda ku kintu kigendanye n'ubuhanuzi abapasiteri bakunze guhagarara mu nsengero bahanurira abantu turaza kubiva imuzi tubijya imuzingo ariko mbonera guha ikaze rwose abantu mwese muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'abari mu bihugu duhana imbibi by'u Rwanda rwacu mu majyepfo bari mu majyaruguru za Uganda bari mu burasirazuba za Tanzania n'abari mu burengerazuba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu majyepfo naho tuhasanga igihugu cy'u Burundi abantu mwese muri muri ibyo bihugu mwumva iki ururimi rw'ikinyarwanda turabashimira cyane kandi tunabahikaze mu kiganiro cyacu abandi rero nabadukurikira bari hirya no hino u Rwanda rwaragutse rurenga kuba muri ibyo bihugu muri East Africa rurenga muri SADC rurambuka rujya muri Commonwealth rurambuka rujya mu bihugu bitandukanye mu miryango itandukanye ahose no kwagura imbibi ahose rero muri ibyo bihugu dufitemo abantu badukurikira bari i Burayi bari mu Bubiligi bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari muri Canada bari muri Australia bari muri mu Bushinwa ndetse no mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi mwese mwese tubaye ikaze muri iki kiganiro murakaza neza cyane muri iki kiganiro pastor najya ngo basuhuze abadukurikiye hanyuma tuganire ikiganiro cyacu ya murakoze mu Bavu TV online turabashimira kubw'ikaze muduhaye kubw'ubutumire kandi nanone muduhaye turabashimira Imana ibahe umugisha by'umwihariko muvandimwe munyamakuru Tewo turagushimira cyane kubw'akazi ukora kubwo umurimo ukomeje gukora wo gukangura cyangwa se ubuvugizi ndetse ukanatumira n'abakozi b'Imana nk'uko tukabasha kugaragaza ibitekerezo byacu cyangwa se tukerekana ijambo ry'Imana ry'igihe igihe tugezemo turagushimira cyane ndabaramukije bene data ngira ngo umatsi kuri umusangwa amazina yanjye ni umuvandimwe umugaragu w'Imana Reverend Rwema Fidèle Ninzi Imana ibahe umugisha natwe rero tuguhaye ikaze kandi n'abadukurikira nabo nizere ko baguhaye ikaze turi kumwe bazamura akaganza bagire batya rwose bagusuhuze hanyuma pasiteri turagira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko cyane cyane irebana n'ubuhanuzi bukunze kugaragara mu nsengero
ariko kandi amateka tubwira yuko kera habaga abantu bitaga abapfumu abapfumu ko babagaho bakabasha gupfumura bakabwira abantu bati wowe rwose ndabona dupfumuye tukareba inyuma hutareba turasanga mu minsi iri imbere hari ibintu bizakubaho abo bantu bari bahari pastor ariko ubu ngubu bisa nkaho byahinduye isura baravuga ngo dupfumuye Birasa nkaho byahinduye gahunda byimukira mu bapasiteri noneho abapasiteri noneho bakanadukira mukabyita ko ari ibishitani mukabyita ibishitani mukabyita ibidayimoni mukabyita ukundi kuntu ndetse mu byangisha abantu nabivuga muri ubwo buryo bisigarana abapasiteri ubwo rero ndagira ngo mugire icyo mubitubwiraho ibyo bintu nk'abapasiteri mubifata mute ibyo bintu ya murakoze ngira ngo tewo ubuhanuzi ubaho ngira ngo uwizera imana urumo kristu usoma bibiliya bayibura urayifite ndashaka kuvuga ko nziko neza ko uzi ubuhanuzi cyangwa se ubuhanuzi uwariwe rero itandukaniro reka mbanza riryo nsobanura itandukaniro ry'umuhanuzi n'umupfumu ubyo wavugaga gupfumuza ngira ngo wenda we ntiwagiye biva mu gupfuma ubwo bupfumu nyine nubwo biva kwinshinga ku gupfumura ese abantu rero ngira ngo barabibatije barabihindura babyita ko ari ukuraguza cyangwa se bamugana ibyose ni kimwe navuga ngo umupfumu n'umuhanuzi navuga ngo bose ni kimwe ariko aho bitandukaniye ni ku bami babakoresha umupfumu shebush ni satani akorera satani akorera ubwami bw'umwijima noneho umuhanuzi nawe akaba umuhanuzi w'imana akahanura ibivuye ku mana nubwo wenda umuntu ashobora kubyiyitirira wenda akavuga ati ndi umuhanuzi wenda agakora ibigusanye nibyo imana itegeka ko byagakozwe kuko ubuhanuzi bufite uburyo ki wakabugenzuye wakabwitwayemo mbere y'uko butangaza hari donko ijambo ry'Imana aho riranaka natubwira ngo umuhanuzi yemerwa yuko ibyo yahanuye byasohoye aho niho tuvuga ngo ni umuhanuzi ariko kandi tuta n'umupfumu nawe hari wababeshya umupfumu akabeshya akavuga ibintu akagira gute donko bitewe nuko hari ibyo yishakiramo tutanagiye kure yuko hari n'umuhanuzi ushobora guhanura bitewe n'inda nini cyangwa se inda mashaka akajyamo agakora ibibusanye n'ikijambo ry'Imana rivuga ariko noneho n'abapfumu bafite imbaraga hashobora kureba akamenya igihe akamenya iki kirere akagisobanukirwa akavuga ati iki kirere cyangwa bikunda iki kirere uko kimeze hari icyo bihatse hari icyo bishatse gusobanura donc akaba yabasha kureba nk'uko umuhanuzi w'Imana arebye ariko noneho bigatandukanira kuki ku bami bakorera wakomeza n'ibibazo abami ni uvuga ngo nibo babatandukanya ariko hariho nabo tuvuga babahanuzi ariko bibinyoma hari nabo bibiri ivuga ati mu minsi y'imperuka azaba abahanuzi bibinyoma abo bantu umuntu abatandukanya ate n'abapfumu bo icyo nshatse kuvuga umuhanuzi w'ibinyoma we aranagatsindwa kuko ngo arutwa n'umupfumu kabisa umuhanuzi w'ibinyoma ni umuntu ushobora kuza akakubwira ati dore Imana iguhaye iki ngiki dore iki ngiki kirabaye cyangwa se akagusengera turakize indwara wari urwaye ejo ugapfa uwo ndwara agatsindwa donc umuhanuzi w'ibinyoma navuga aba yikorera ku giti cye wa mwuka wa shitanu baramuzuye ariko kandi akanakora ku giti cye ashaka kugaragaza kuwisanze afite kubaka izina rye isiragoye bantu b'Imana umuntu wese ashaka gukora yishyira ariko noneho hahirwa abakora bakorera umwami Yesu Kristo abo ngabo bazahembwa rero iyi si igeze mu gihe erega turi mu bihe bya nyuma
turi mu bihe by'imperuka turi mu bihe bigoye bagiye bahanura bati mu bihe by'imperuka zabaho ibihe birushya aho abantu badagikundana ahubwo bakunda ibintu aho abantu batagikunda umuntu ahubwo amukundira ibintu atunze akamukundira imbaraga ze akamukundira ubushobozi bwe akamukundira umwanya ahagazemo donc icyo nicyo gihe turimo rero abahanuzi b'ibinyoma abo bariho ntabwo twabashidikanye ko batariho uretse ko naho kuri bahari umuntu abatandukanye ate abo bantu abahanuzi b'ibinyoma abahanuzi ko nubundi ubuhanuzi bwemerwa ruko bwasohoye umuntu abatandukanye ate abo bantu ngusobanurira iki ngiki umuhanuzi w'ukuri umuhanuzi w'ukuri kumubona kumusobanukirwa ntabwo biri kuri donc hari ibihamya hariho les prophètes de la dispensation abahanuzi bigiye nkuko ba Eliya bari bahari abahanuzi ba Eliya bahanu bigihe bavuga mu gihe cyabo bakavuga mu gihe gikomeye nkuko ba Eliya ba Elayisha bari bameze bande bose bari bahagaze ba Joshua bande ba Mose bari bahagaze ndashaka kuvuga hariho abahanuzi bakora ko kukabona ibintu byo bakoze cyangwa se Imana yabanyushijemo birasohoye ndashaka kugusobanurira iri jambo arikomeye gihambaye umuhanuzi w'ibinyoma kumubona ntabwo bigoye mubonera kumbuto jambo ry'Imana rimuturangira rikavuga ngo muzabamenyera kumbuto bera ntabwo ushobora kujya gushaka icunga ngo rishakire ku giti kintu za cyere ndi mu karestro ntabwo ushobora kujya gushaka orange ngo uje kwishakira ku giti cyera astro ndi mu zirura ntabwo ushobora kujya gushaka umukeri ngo uje kushakira ku gitovu n'imbuto zabo bera ntabwo ushobora kuvuga ngo umuhanuzi wahuye nawe umuhanuzi narangiza kubwira ibibusanye n'icyo bibiri kubwira ejo nurangiza kumubona umubona ari mu byaha yaguye mu byaha rivuruguta mu byaha donc icyo gihe rero twamugereranya nk'umuntu urimo gukora akazi ariko atazi uko akazi gakorwa umuntu urimo gukora akazi ariko atabifitiye ububasha wenda kuba umuntu yahanura ibintu ejo ukamubona mu bitandukanye nibyo hano wenda tuvuge umuntu araguhanuriye ati akaguhanura ubuhanuzi nyine bwawe tukatubye abadukurikiye wenda bazi iby'ubuhanuzi barabyumva ariko ejo akaba yagwa mu cyaha bivuze ko ubuhanuzi hano bubaye imfabusa rero ndashaka kuvuga iki ngiki nacyo aho ngaho tukigaruke kuba umuhanuzi yahanura akavuga ati Imana ikoze wenda ugasanga wanabibonye reka mvuge ikintu cyitwa impano impano itandukanye n'umuntu donc impano itandukanye na runaka nkawe nka runaka impano Imana yaguhaye umuntu ashobora kugira impano yo kuvuga cyane ijwi rikomeye riremereye ariko wajya kumureba ugasanga ni mutoya ugasanga afite ijwi uzumva ijwi ryo ijwi ry'ijeri muki ryo mu mpeshyi ndavuga ku buryo umuntu uri hakurya iriya ryumva kandi akavuzwa n'akantu n'imuzinga nitya donc umuntu rero kuba yagira ubuhanuzi yabasha guhanura ejo bikanga nashaka kuvuga ngo umuntu icyo ya uwo mwuka ushobora kuba umuriho ariko yasohoka reka satana arahari mbere y'uko umuhanuzi anahanura ni nayo mpamvu mbwira abantu badukurikiye ababyemera cyangwa se mujye musengera abashumba musengera itorero umuntu ashobora kuba mwiza uyu munsi ejo akaba mubi umuntu ashobora kuba mwiza uyu munsi ejo agakosa ntabwo bivuze kurya munsi atari ariho afite ibintu byo bizima yavuze rero umuhanuzi asaba niba umufite niba umushumba niba itorero ryawe ribyemera ikemera ubuhanuzi ni ngombwa kumusengera ni ngombwa kumusengera ntabwo ari ukumurekeraho ngaho ngo mugende kumera nk'aho muhanuza rimwe na rimwe no kugwa kwabo babiterwa n'abarimo kubasanga ugasanga abantu barimo barazimbukirayo barashaka twumve icyo Imana ivuga Imana sinuza si reveye cyangwa inzogera washyize muri telefone yawe kugira ngo ize kugukangura mu gitondo igihe ushakiye ukomanga ugira utyo sonete ugenda ugakanda aho ukikabwejagura no Imana ifite ukwihamagarwa Imana ifite igihe ivugira Imana ifite igihe ishaka kuvuga kugira ngo igeze ubutumwa ku bantu bayo ifite n'abahanuzi ikoresha kugira ngo ivugane n'ubwoko bwayo ntabwo ari ngombwa ngo nimuhimbaza mubyimye mugeze gutya mutaho wankuye ngo umwuka ari bumanuke aze ajye ku muntu ngo ahita kubwira ngo bigenze oya
irifo vera tansiyo kwitondera ibyo bintu imana ifite igihe ivuga imana imanuka kuvuga bitewe n'impamvu hari ubuhanuzi busohora amasengesho ashobora kugukorera icyo kintu ariko bitavuze ngo imana niyo yajira avuga ikiniki banyarwanda abantu baduteza amatwi ikintu kitwa ubuhanuzi mu kigengesere cyane kitazabagusha niwiruka inyuma y'umuhanuzi uzagwa ahubwo iruka inyuma y'imana niwiruka inyuma y'umuhanuzi kazuzagwa ahubwo iruka inyuma y'imana ishakira imana umve imana iravuga imana ishobora kuvuga mu nzira nyinshi ishobora no kuguha inzozi ishobora no kuguha igitekerezo kikaza ari igitekerezo cyiza gitushe ku nzira iri gukemurikira kibazo hari urimo rero hatazagira umuntu ukubwira ngo ni njyewe urimo gukoresha muri iki gihe bamwe njye mbona banikorera amatangazo ati nyamuneka nyamuneka ndashaka kukubwira ubuhanuzi n'impano nziza imana yatanze ni nako bibirivuga ngo twifuze impano ariko cyane yo guhanura ariko nanone bibiri kongera katubwira impano ikomeye cyane ni impano y'igitukurukuru burya aho kugira ngo uhanure ikintu kiruta ngo uhanure ikintu kiruta impano y'ubuhanuzi ni ikintu biturukundo ni ikintu bita gukundana ni ikintu bita gukunda mugenzi wawe ni ikintu bita gukunda iyo ukunze mugenzi wawe ubukunze nyubuhanuzi ubukunze isoko ivaho ubuhanuzi kuko iyo ukundanye byategeko ry'Imana uburyubashye kandi niyitanga umwuka mwiza w'ubuhanuzi niyitanga umwuka w'ubuhanuzi nk'uko yari yamuhaye niyitanga amavuta ugusigwa gukomeye ronction itanga ugusigwa kwayo mavuta nka yari kuri ba Elijah nka ba yari kuri ba Joshua nka yari kuri ba Moses niyitanga iyo ufite iyo mpano Imana iragukunda nayo ikavuga ngo reka mubitse ikintu ikaguha ubuhanuzi bw'igihugu ikaguha ubuhanuzi bw'itorero ikaguha ubuhanuzi bw'isi ikaguha ubuhanuzi busandikwa mu bitabo ibitabo bikabwandika bikandika ubutabo bikabikwa ariko dizabahantu bikandikwa nk'uko ba Mario Branham bari bameze imana ikabaha ubuhanuzi bungana kuriya nk'uko ba William Soto Santiago yagiye ibaha umwuka w'ubuhanuzi nk'uko abandi bahanuzi bakomeye ba Martin Luther King imana yabahaye ubuhanuzi bukomeye nk'uko aba donc isi ugasanga hariho ubuhanuzi bwanditswe hariho ubuhanuzi bubitswe hariho ubuhanuzi amateleviziyo mpuzamahanga abitse kandi ibyo bintu bigasohora ugasanga ya umuntu yahanuye umwaka akavuga ati muri uyu mwaka hazabaho ikintu kingana gutya kimeze gutya abo bahanuzi baba barenze imitekerereze abo bahanuzi ntabwo umuhanuzi Imana ikorana nawe si umuntu uri buguhanurire ngo Imana iguhaye kawunga umuntu uzagwanura ko Imana igiye kuguha kawunga ujye umubwira ko ibyo ni ibitekerezo bye dukwiye no kwiga tukiga amashuri tukiga ibitabo bisobanura kuba tugasoma mu minsi ishize narabwiye ngo umuzungu w'umufaransa nabaza ngo arakubwira ngo siti no ripa tetwa niba udasoma ceceka dongo dukwiye no kumenya kujya twifashisha ibitabo cyangwa se tugasoma bibiri y'ikidusaba ikitubwira n'iki ku buhanuzi tukamenya igihe cyo gutangaza ubuhanuzi hari umuntu wumva mu gitondo ati wajya ati reka mpanure imana mu byizi ukeneye izi ko ukeneye akawunga imana hari ibintu guhera ubuntu utagombye kwikebagura utagombye kujya guterera umusozi ngo ugiye gusaba kawunga ngo ugiye gusaba dodo imana izi nange ubwanjye uje kumbwira uti naraye inzara nange nakora mu mufuka nkaguha niba ari ikimana yampaye niba hari umufuka w'umuceri ubona hashya nadaha nkaguha ubwo se n'imana ibikoze oya ni umutima w'ubumuntu mfite ni urukundo mfite ahubwo ndavuga nti reka nsohoze ikimana itegeka gukundana rero hatazagira umuntu ukubwira ngo imana ikizakubwira gikomeye izakubwira ku buzima bwawe izakubwira ku gihugu cyawe izakubwira ku itorero ryawe izakubwira ikintu kizakiza abantu benshi ikubwira iti iki kintu kizakiza abantu reka nimuhaguruke igatanga iki inzozi cyangwa se igatanga igitekerezo ku muntu ba Elena White aba Elena White nawe ni umuhanuzi aba Seven Stay ibitabo bye tujya tubisoma rimwe na rimwe ugasanga n'ubuhanu yagiye ahanura agakora kuri kote zose nawe urumvishije aba bakurikira
igitabo cya Islam nacyo harimo ibita harimo amagambo amwe namwe y'ubuhanuzi rero ndagira ngo mbabwire bene data imana umuhanuzi zakoresha ikoresha imana imutindaho ikanamutegura ikanamutunganya igatunganya roho ye igatunganya ibitekerezo bye igatunganya ubuzima bwe igatunganya imibe behavior ye ikayitunganya Wenda hari abantu bakunze kumva ubuhanuzi ndetse bakanahanurirwa ariko ugasanga babigendeyemo barabyizeye ugasanga niba wenda n'umuntu yakoraga akavuga ati akabihagarika ati Imana izamfasha ubuhanuzi bwo ntangaruka bushobora kugera ku muntu mu buryo bw'imikorere no gushaka icyo kimubeshaho mu buryo bw'ubuzima busanzwe nabikubwiye iyo ukunze ubuhanuzi cyane ubona ingaruka ugira ingaruka ntabwo nibasa ko imana ishaka kugukura ku kazi simvuze ko hari abo imana itabwira ati reka akazi unkorere reka akazi umuhereza bitambo reka akazi nzakugira ariko iri fofera tansiyo ese imana inkuye muri aka kazi impaye kandi ese ni ihe kontara mfitanye na ngiranye nayo kuzantungira urugo ikantungira abandi ikantungira umugore ikantungira umugabo ikantungira umuryango niba ari nje waruhagarariye umuryango umufasha nkuteza imbere kuki imana imbwiye kuva kuri aka kazi erega ubuhanuzi ukwiye no kubugenzura ukwiye kubugenzura ukavuga utariko hari n'igihe imana umuntu ashobora kuza kukuvangirirwaho wenda kwanga akakubwira ati va ku kazi wakumva rero ubwo buhanuzi ukavuga uti ndagiye kuko imana ivuze kuzava kandi kazi keza mbere yo kuva ku kazi banza umenye ngo hari akandi kazi ngiyemo banza umenye ngo hari igitekerezo imana ifite hari ikindi kintu hari ubundi buryo imana igiye kuntunga hari ubundi buryo imana igiye kumbeshya rimwe na rimwe mutazajya mubeshyera imana hari abo tubibonamo ukabeshyera imana ngo arakubwiye ngo reka akazi bene data ijwi Aburahamu yumvishe ntabwo ari ryo ruti yumvishe hari ijwi Aburahamu yiyumviye bimubwira ngo sigaswa siga inzu ya so siga umuryango siga inshuti siga iki ugende mu gihugu nzakwereka dukeneye kumva ijwi ritubwira rikakubwira igitekerezo Imana ifite apana kuvuga ngo ndagi no wowe ruti ukurikira Aburahamu ntuzi icyo yavuganye n'Imana Aburahamu ntuzi icyo Imana yavuganye ukeneye kumva ijwi rimeze nka rya rindi Aburahamu yumvishe igihe yajyaga kuva mu gihugu yavuye mu gihugu ariko Imana yavuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha uzajya nzakugira gutya imutegeka icyo Imana yari isabye Aburahamu cyari gikomeye cyane Imana yagombaga kukirwanirira ndetse kugira ngo kuko yarebaga ikizamuko kuko yarebaga ibitekerezo bye Imana iravuga ngo uyu muntu mufitemo umushinga ukomeye mufitemo inyungu zikomeye nzagendana nawe hatoneho hatazagira umuntu ukubwira ngo va ku kazi wenda afite ikindi kintu izindi nyungu akurikiye ugasanga zigezeho ugasanga urugo rwawe rurasabirije urugo rwawe rurakenye urugo rwawe rugeze bene data kazi kuri isi karavuna turabona abashomeri benshi turabona imibare y'abashomeri irimo kwinginga mudusabira akazi mudusengere ntabwo ushobora kureka akazi kawe udafite akandi kazajya imana mu bakozi ifite irabafite niba imana ishaka kugukoresha wowe ubwawe izabikwibwira si ngombwa ko igenda kubirotesha runaka ngo nasi ubuhanuzi imana igushaka iguha n'inzozi ikaguha ikimenyetso imana ijya kuduhamagara yatweretse ibimenyetso twari ku misozi y'ubucuruzi twari ku misozi y'ibiki imana iratubwira ngo nimugende mu nkorere nzabagirira gutya nzabana namwe ariko itwereka n'umurongo wo kuzadutungamo Imana iguha umugisha hari abantu benshi batizera ubuhanuzi bavuga bati biriya ni ibitekerezo cyangwa se abagize psychology bakavuga bati n'ubundi ko ujya kuburana tuvuge n'urugero umuntu ajya gukoresha interview akajya gukuramo amagambo ati n'uburyo abantu bashobora kwigamo ibintu bakabihuza n'imitekerereze y'abantu umuntu akaba yaguhanurira ibintu ashingiye ku mitekerereze yawe nuko yakubonye akavuga ati ejo uzaba iki ngiki kandi bikagerwaho byo nta aba babivuga nta shingiro bafite ndashaka kuvuga iki kintu kuvuga ko ubuhanuzi utabwemera twemera demokarasi iyo ikintu utacyemera ntawe ukigufungira iyo ikintu utacyemera icyo nemera si ihame ngo nawe ukemere
icyo ntemera sihame ngo nawe ntukemere. Donc icyo nshatse gusobanura niki ibyo temera bigumane nta ubikuba ubwo butunzi nta wuje kubukwaka nange ibyo nemere nibyo nemere nta rukiko ruri haya ruza kumbwira ngo kuko icyo takemera ngo akoze ikosa ngo cyangwa se kuko icyo cyemera ngo buryo wakoze ikosa cyangwa se no kuri isi hariho teokarasi na demokarasi. Teokarasi ni ku mana, demokarasi ni hano ku isi. Pouvoir du peuple nibyo. Yes. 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 Donc ikintu cyose rero demokarasi kivuga iravuga kwishyira ukizana, niho kwishyira ukizana. Ukavuga ibyo ushaka, ukanga ibyo ushaka, ukabyanga, ukavuga uti njyewe ndemera kubaho gutya, ndemera guhagarara. Hari n'abatagira idini by the way, hari n'abatagira aho babarizwa, umuryango ushingiye ku myemerere ntawe ubarizwemo, kandi ibyo ntibimubujira kuba umunyagihugu cyangwa se kuba umuntu ufite ibitekerezo, akaba yabasha kumenya business uko bayikora, akaba yabasha kumenya uko bavura. Ibyo ntabyiza. Donc rero nkanjye usenga Imana, wizera Imana, wizera Bibiliya, ntabwo najya guhakana ngo ubuhanuzi ntibubaho narasomye igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Ntabwo najya kuvuga ngo ubuhanuzi ntibubaho narasomye igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ba Mose, ba Daniyeli. Oya, ntabwo nshobora kubihakana kuko nzi ko bihari, nzi ko bibaho. Rero utabyemera na akazi kawe, wenda imyizerere yanjye cyangwa se iyobokamana ryo nayobotse ntabwo ari ryo wayobotse. Rero ndashaka kukubwira rwose uri amahoro, iberaho uri amahoro, kandi buri muntu wese kuri iyi si afite umwami. Nshobora kuba umwami wanjye ari Yesu Kristo, wowe uvuga uti umwami wanjye ni Lusiferi ramfadore kereraje, niwe nyoboka, niwe ngira ntenge nyobotse, so ntawukubangamira. Ndumva rero twe gutinda ku byanditswe, kandi nabo bangabo bahakana ubuhanuzi nabo usanga mu gitondo bapfu bazinduka bunamirije bajya mu nzu cyangwa se mu masawo yinumuza y'abapfumu barimo kujya kuraguza bashaka kumva irindi jwi batazi aho riturutse. Reka tugushimire cyane tujya ku musozo wenda w'ikiganiro cyacu, muryango wenda niba hari message watanga kuri iki kintu cy'ubuhanuzi no ku buryo abantu babufata n'icyo abantu bagomba gusigarana, ukivuge hanyuma tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu. Icyo nshaka kuvuga, ndashaka kubwira abantu bose ko twari twavuze ku ndagu, tuvuga no ku buhanuzi. Hari abantu benshi usanga batinda ku ndagu runaka, yaravuye runaka, yarahanuye runaka, yarahanuye runaka, arahanura runaka, agira gutya. Ndashaka kukubwira umuhanuzi ashobora kubona igitekerezo n'umwuka wundi ukajya ku mupfumu runaka cyangwa se akabasha kuba yahanura, wenda reka batwo tuvuga nabyo tubimwitirire, wenda tuvuga gutanga wenda inzu cyangwa gutera inzu akaba yabona icyo ubuhanuzi bwe buvuga. Ndashaka kukubwira, nakubwiye ngo bose barakora ariko batandukanye n'abami bakorera. Kandi erega navuga ngo mu Rwanda muri iki gihe mbona ko nta n'umupfumu uhari, ahubwo abahari ni abanumwigi, ntabyo bashoboye. Hariho aho tugenda ugasanga ibihugu ugeramo umuntu akakubwira, ugasanga naho babicuruza, acuruza ubupfumu bw'acuruza uburozi, akakubwira ati njye muroga inkuba, mukubita inkuba ku manywa y'ihangu saa munani ikamukubita nta mvura igwa kuzuba, ati njyewe ngira ni. Hari n'abandi usanga muri ibi bihugu byo dutuyemo muri aka gace k'ibiyaga bigari ko turimo, ugasanga abahanuzi ni bake. Hari ababyemera bakajya ku mativi, bakajya ku mara, bakabyigaragariza bakavuga bati ndahanura nkura n'inyaka. Hakaba n'umupfumu akamwemerera akajyaho ati niba ugira ngo uzugerageze ku bupfumu ku Imana yanjye ikore, bo bose baba bavuga Imana yabo.
uzaze mbikore imvuri itagwe nkubikubite ikubita umwanzi wa ibyo sibyo mbashishikarije ahubwo nge mbashishikariza kujya kubirenge bya Kristo tugakizwa tukakira imana tukagira hari nabantu bashobora kuvuga bati imana yoko iyo mana hari nkabo twaganarambira ati njewe imana nemera niyo ku mugiti cy'umutanga niyo ku giti cy'umurinzi basogokuruza bagendaga bagaterekiraho bakagira gute bakabaga ibimasa bakagira gute ariko ndababwira ntere ga nta wanse ko ayo mateka hari ariko nibura harandi mateka hari ndi imana itanga amahoro nubwo bayiterekereye nubwo bageze gute ariko ntibabuze mu muryango kuba mw'abantu bafite ubumuga ariko hari imana itanga amahoro hari imana itanga amahoro utagiye kwirasanga hari imana itanga amahoro utagiye kwisiga imiti hari imana itanga ubukire utagiye gucururiza ku miti runaka ivuga ngo amuntu agasanga arakubwiye abantu benshi bajya mu bapfumu bitewe n'inyungu avuga ati nzajya mu bampa umuti cyangwa se no bampa umuti wo kwisiga bakiriye ibyo nkora bazaza birukanka ndashaka kubabwira bene data reka mbabwire ngo shaka imana niyo itanga ibyo byose ikintu gituma abantu basinda ubuhanuzi bagasinda indagu z'abapfumu nugushaka cyane cyane byiza nugushakisha ubuto nugushakisha gukomera nugushakisha buri muntu wese akagenda avuga ati menye ariko agakiza ntako afite ntagakiza afite cyangwa se nta uwe yifitiye inyungu zimukurikiye rero imana aho ngaho aho urimo kujya ujyanwe no kugira ngo umenye iby'ubucuruzi bwawe uko buzagenda kuri business ugiye gushora Katari cyangwa se China cyangwa Amerika habwo imana izo nyungu ntazifite imana itanga ubuhanuzi buzakiza umuryango buzakiza igihugu buzakiza itorero buzakiza umugabane ikababwira iti bana bajye nimuhaguruke musenge hari icyorezo cy'inzige hari icyorezo cya mugiga hari icyorezo cya muryango hari icyorezo cya kagungu ugiye kuzazikarya imigozi y'abantu hari icyo muhaguruke muhamanika amabu hari imvura y'umwuzure hari imiyaga y'imbaraga hari imivu hari imi amazi azatwara imyuzure ndabwo imana igatanga icyo gitekerezo cyangwa se igatanga ubwo buhamya kugira ngo abantu bamanike amaboko babashe gusenga ariko ntukirukanke ujya kubaza umuntu ngo business ngo nari mfite 1 miliyoni ngo nyikuye kuri banki ngo ngiye kujya mu bucuruzi ngo mbese bizagira gute ngo bizashoboka nzunguka aho umeze nka twa tuntu twajyaga tubaza tukiri abana ngo mucuna niba ari mucuna ngo nzapfa nzakira agasimba kakigira gutya ngo donc aho ni nko kuraguza ifuro ni nko kugira gute kuvuga ngo ese ni mfundura icupa ry'amazi ari bumeneke cyangwa ndashaka kukubwira aho ngaho imana ntakizakubwira imana ikigusabaho ku bucuruzi kugira ngo wunguke ni uko uzirinda gukopa hatazagira abakwambura ukirinda kugira ngo amarangamutima muri business ugiye gushora ukavuga uti nzaha akazi uyu nguyu umwishywa wanjye cyangwa mushiki cyangwa uyu dufitanye isano mayirorative so icyo gihe azakumutsa namara kukumutsa subire kuri wa muhanuzi ati ntware wambwiye ko bizagenda ndaneza ndashaka kukubwira nanjye ndi umushumba ariko ntabwo ari ngombwa ko nsinduka njya gushaka abahanuzi hari igihe uri umupasitori wenda impano y'ubuhanuzi ntayo ufite wifitiye impano yo kuvuga ubutumwa wifitiye impano yo kugira gute wenda no kurota n'inzozi ukaba wifitiye inzozi ukaba ufite ariko izo mpano zose iyo tuzishatse imana zitangira ubuntu ntabwo imana ibisabamo ikiguzi ngo nzatange ikiguzi kingana gutya kugira ngo imbe iyo mpano kandi imana umuhanuzi ntabwo ari radiyo yihurirwa ivuga abantu bakayizimya igihe bashakiye umuhanuzi afite igihe ahanura wenda ikindi hagakora isengesho ariko buri wa gatatu amasengesho yabaye tujye kumva imana ivuga buri wa gatatu kwa runaka buri wa runaka hari amasengesho ari tujye kumva icyo imana ivuga kwa runaka ku buzima bwawe nawe urabizi icyo imana igusaba ni ukugira umutima urukundo ni ukugira umutima w'impuhwe ni ukugira umutima wo kwihana ibyaha buri muntu wese imana iramushakaho kwihana ibyaha ikamushakaho umutima w'impuhwe wo gukundana ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda nk'uko ijambo ry'imana ribidusaba nuzinduka ujya ku muntu runaka ngo hari amatera uzaba umeze nk'uwazindukiye ryabega kujya gushaka umupfumu bake rero menya ngo ngiye gusenga imana sinkubujije ngo icyo cyumba cy'amasengesho ureke kukijyamo menya ngo ngiye gusenga hari ibyifuzo byanjye nshyiriye imana
ariko apana kuvuga ngo ninzi tambwe yibinzi ngo ntiyanyumvisha imana irakumva ntariya mu ruguri nubwo wenda hariya wagiye kugira ngo utamporeze ubashe kufatanya n'abandi kwingingo ubashe gufatanya n'abandi gusenga ariko ugende uvuga ngo hari kinjanye ngo nukumva umuhanuzi cyavuga uzamugusha mu mutego aguhanurira ibitari byo bivuye mu bitekerezo bye nabiguhanurira ntibizasohore uzasanga uvuze uti wa muntu n'umuhanuzi w'inyuma bende data ndagira ngo mbabwire indagu ndagira ngo tumenye iki kintu hari igihe usanga abantu ngo indagu ngo zansaba agasaningo indagu ngo zaba runaka ndagira ngo nkubwire menya ubwenge menya umuhanuzi w'ukuri ko ari Yesu Kristo menya umuhanuzi w'ukuri ko ari ufite umwuka w'Imana niwe muhanuzi w'ukuri naho ibintu by'ibitekerezo abantu basajya bagenda barwanisha ibi ku nyungu zabo ndagira ngo nkubwire bamaso nkanjye nizera ubuhanuzi ariko buvuye muri Bibiliya ntabwo nsizera ubuhanuzi bwavuzwe n'umuntu ntemeranya nawe oya nagira ngo mubaze nanone kuri ibi ngibi tutarajya abona no ku bindi bibazo ubanze tubwire ubundi indagu z'abakera zibaho ubungubu ubundi se ko zarakoraga ubwo bimeze gute ziracyabaho dore ko banatubwiye ko indagu cyangwa se abapfumu ubungubu nta n'abagiha urakoze hari ijambo abantu bajya bavuga ngo kiliziya yakuye kirazira donko kuvuga kiliziya gukura kirazira ni ukuvuga ko kiliziya hari ibintu yaje itwereka igaduha umuri dukingura amaso itwereka ko hari iyindi yobokamana hari indi mana batubwira nubwo twari tuyizi nubwo twari tuzi ko umuntu umunyarwanda akabyara umwana akamwitagiza imana ahakuza imana haba imana ariko hari uburyo bundi twe twari tuyisobanukiwemo wenda hazaho ikintu cyo kutubwira noneho batugatubwira ariko imana irahari ariko uburyo wenda mwari muyizimo hari uburyo twabereka twafatanya imana iriho irahari itari bugusabe kujya kwirasanga byatangiriye hatazagira umuntu ukubeshya ngo kwirasanga n'iby'abanyarwanda cyangwa byatangiriye mu gihe ku musozi Karumeli igihe Eliya yari arimo kubwira abahanuzi b'ibinyoma arababwira ati ariko nimurebe ko mwana kwirasanga amaraso agashoka imana yanyu ikamenya ko ari intuza ko mwababaye muyereke umubabaro muyereke ko agahinda kabuzuye n'imva zabuzuye donko ndashaka kukubwira rero iyo mana irebe amaraso ko yashotsa ikaba ari bwikora iyo mana ntabwo ari icyo gihe byarananze donko rero ndashaka kukubwira kiriza icyo yaje gukora yaje kutubwira ko ubwo buhanuzi icyo gihe mu buswa bw'umuntu imana ifite uburyo ishobora kubasura mu buswa bwe mbese umujura ntajya kwiba akavuga ati mana umfashe ntibamfate imana ikakureba ikakwihorera ikavuga ati reka ndebe gutya reka ngire nya urumvishije hari igitekerezo njya mbwira umujura n'uwibwe ushobora kumbaza uti imana ikunda nde imana ikunda umujura ushobora kwibaza uti mukunda ite yagiye kwiba wenda afite ni umukene afite utu ariko aho agiye kwiba hari ibintu urumvishije bishatse gusobanura imana izagendana n'uriya muntu kere umujura ifite uko izamubaza ifite uko izabimwibariza ariko noneho aha hantu mu bantu babiri umujura n'ugiye kwiba imana hano yarengera umujura yarengera inyungu z'umujura kurusha uko yarengera inyungu z'ugiye kwiba nubwo aka kanya ntabashishikariza kwiba ngo nibwo ngo imana ngo ibakunde ngo ibarabashyigikiye kujya ukoze icyaha ufite aho uzakibarizwa ariko ahangaha uko witwaje imana uvuga uti imana ngiye kwiba iki gitoki mbabare ntibamfata abana babone icyo barya babone uko bagira gute aho ubikoze mu buswa kuko niba ndiyuza no gusenga imana cyangwa ugasaba na nyiri kiriya kintu yari kugufasha ariko hari igihe kwiba rikavuga uti runaka ndamuzi wenda ni umuntu ufite umutima wibuye ashobora kumukubita ikibanda kahagwa imana ikakwihorera ukagenda ukakizana ukagitekera yewe ikanaguhishira ntibazanabone n'ikimenyetso cy'uko iki kintu wagikoze ikakwihorera
suka icyaha kiba kitakozwe suka imana yangaga nuriya wagize ariko noneho yavuze ati uyu muntu afite ibitoki bitanu niba muciramo igitoki kimwe ntabwo azabura ibindi bitoki byo kugaburira abantu ikarengera inyungu z'uriya ikarengera bariya bantu rero ndashaka kukubwira indabo kirya gihe kamana yukura abantu bari bazi icyo gihe rero muri icyo gihe imana ishobora kuba yarakoreshaga nk'umuntu ikaba yakoresha umuntu ku nyungu zayo kuko ireba ko hatarasakara batarayisobanukirwa bayizi mu bujiji bayizi mu ki imana ikaba yavuga iti reka izi nyungu zanjye ikaba yakwemera ko icyo bita indagu uyu munsi wenda yaba ari imana yari irimo guha kuvuga ivuga muri ubwo buryo abo bantu bamenyereye muri ubwo buryo abantu bazi uyu munsi hari ibintu byinshi byagiye biza iterambere riza abantu bagatangara iyo dusomye twumvishe amateka twagiye twiga wasangaga hari ubwami bubonye ikintu kije bati bati ibintu n'ibisanzwe none se uriya muntu wahanuraga akavuga ati hazazaho ati inyoni ibisiga biguruka iyo turebye turasanga ari indege ibinyoni binini ngo biguruka ugasanga ari indege hazabaho ibinini ukagenda ukabibona imodoka ukazi barazivuze ariko yazivugaga muri nuza mu buryo nawe adasobanukiwe ariko noneho nyuma byagiye bigaragara ibyo yavugaga rero ku ruhande rumwe nshobora kubyizera kubyemera ku rundi ruhande nkagira ibyo ntoranye erega njye umuntu wese nakubwiye afite gutoranya akareba ikimugirira akamaro kandi ikintu gikomeye nakubwiye nakubwiye ngo ubuhanuzi cyangwa umupfumu yemerwa ibyo yahanuye cyangwa ibyo yaraguye byasohoye nibwo abantu bavuga bati ntimurebe uyu muntu yarimo umwuka w'imana cyangwa se yari yakoreshejwe yari afite uyu mwuka bakabisobanura naho rero uyu munsi nujya kureba ibyanditswe nanjye umbwire nandike icyo muntu nandike igitekerezo cye yakavuga igitekerezo cye ibyo byose tubona kuri byasohoye byarangiye ukavuga ngo uyu muntu yari afite iki gitekerezo hari nk'abantu bakunze wenda kuba bari mu materaniro bashaka ko imana ibavugaho wenda kuko babona bafite ubuzima bubi babayeho nabi bakibaza batari ko si imana ubuzima turimo irabuzi ugasanga wenda nk'abantu bamwe batuye mu mataje abantu bamwe bari mu dufashe nk'urugero muri bibiliya wabonamo nk'umugabo witwa yobu uburyo yabaye afite ibintu ariko akaza kugeraho bikamushiraho akarangira ariko umugore ndetse akagera nubwo avuga ati rwose iyo mana wayiretse ko n'ubundi tubona ntacyo tumariye ariko yoba akavuga ati nubwo naba hari icyo mfite nzayigumaho cyangwa niyo naba ntacyo nzayigumaho akavuga ati n'ubundi navuye mu nda mama ntacyo nambaye nzasubiramo nambaye ubundi imana yanga abantu ya urakoze urimo uravuga uti abantu bajya gushaka imana ngo bahuvi bavugeho erega si ngombwa kwikuvugaho ubundi irakuzi guturuka hariya mu gitanda aho wari uryamye uri mu ishuka imana irakuzi kugeza ubwo usohoka umuryango ukajya ibuna imana irakuzi ukongera ukavuga uti abantu usanga bari mu buzima buhenze ubuzima buri high class ndetse n'ubundi ubuzima buri cheap ubuzima bworoheje so ukavuga uti ariko se aho imana yabirenganye wenda niko washakaga kumaza uti imana ikaba ikunda aba bantu bari mu kirere hariya bari mu buzima buri hejuru n'ubundi ababo hasi ikaba ibarenganya ndashaka kuvuga aya magambo ntabwo imana irenganye urongera urambaza uti ariko se yubu uko yahuye n'ibigeragezo kandi yarasengaga wenda ushobora no kuvuga uti hanze haraba pasitoro usanga inkweto yaramucikiyeho ishakoshi atwayemo ibitabo yarashaje yaragize gute ndashaka kukubwira ijambo rikomeye imana ireba inzozi ireba imbere imana aho itekerezaho cyane ni imbere ni kure aho ireba ni kure donk ushobora kuba ikubona uyu munsi ubabaye ariko ejo ikaba ireba aho izagushyira ikaba ireba icyerekezo izagushyiramo ngo bwira abarira bekurira gutabarwa kuraboneza imana ahirwa bihanganira ibibagerageza ngo kuko nibamara kwemerwa bazambikwa ikamba hari ikamba uyu mukene wizeye imana ategereje kwambara hari ikamba uyu muntu wategereje imana mu bukene bwe mu mubabaro we mu burwayi agashaka imana hari ikamba azambikwa
erega mbere yuko Imana inaducuri kazaduha bwa bugingo bw'iteka tuvuga no muri gisifite uburyo kiduha avance kuri yisimana igitanga avance ikavuga iti hari byo namubwiye mbere yuko azajya kuri ya nyanja bazatambagiraho y'ibirahuri mbere yuko bazajya mu murwa wubakishije izahabu mbere yuko nzabahemba ibyo nasezeranye reka mbanze no muri gisi mwumvishe ikabanze dufite abantu Imana yakuye mu rusabusa ikabakura mu buzima bw'ubusabusa bw'ubuciriritse bwo hasi mu mfufu mu bucafu ikamuzamura ikamushyira hejuru dufite abashumba umunsi dufite abakozi dufite abantu bari bambaye ubusa Imana yambitse dufite abantu batari bafite ijambo Imana yarihaye mu buzima bwari bwo bwose siko kuvuga ngo ni n'umubarimo w'Imana no hanza dufite abantu bari bararwaye imvunja ariko Imana yahinduye abagabo Imana yahinduye abanyembaraga donko ahantu hatinzima aho Imana itindaho cyane ni imbere yawe uri Imana ishobora kukureka muri uyu munsi ukaba uriho mu buzima bwiza ariko imbere gato ikazaguhindurira ndetse ukaba wanaca hejuru y'uyu nguyu uyu wavugaga ngo ari mu buzima bwa high class kuri iyi si ni vice versa ubamba isi ntakurura nkavuga ngo ibintu ngo uyu munsi nafashe ngo reka nkwege ngo bizamura oya akaryoshe ntigahora mu itama ndagira ngo rero nkuhanganishe wowe uri mu buzima bubabaye nkubwire ngo ejo hawe ni heza ibyo byiringiro by'abizera ndagira ngo nkubwire nawe uri mu buzima buri hejuru ntabwo ubwo buzima bukwiye kukwigisha gukora na ahubwo buguha isomo uvuga uti nafasha nte babandi bari munsi yawe nafasha n'umuryango wawe nafasha n'igihugu cyane nafasha n'itorero ryawe nafasha n'ikaritsiye navukiyemo ko ndeba nta mashanyarazi ahari nayabaha ko ndeba harimo abarwaye ubukwaki nabaha nabafasha bakabasha kubona imirire myiza nabafasha bakagira gute ko ndeba harimo ababishe ko ndeba harimo abapfakazi niwe mushinga nakwiga wabazamura izi mfubyi zikazamuka zikabasha gutera imbere donc ibyo niho aho Imana ikugejeje hagutere gukora neza he kugutera kwirarira no kwihimbaza no kwishyira hejuru kuko ubwibone bubanziriza umuntu udahaya yuko udakora itikamuzi ngo uko ugenda ujya mu burebure mu butumbu buke ni ko ugenda usatira ubukonje udahaya yuko udakora itikamuzi uko uzagenda utumbu uzamuka ujya hejuru ni ko ubukonje ugenda ububona uzareba iyo uzamutse kunuza ku kirunga uko ugenda ujya muri altitude hot altitude ni kugenda uhura n'ubukonje ni kugenda uhura n'ubukonje nshatse kukubwira aho ugenda usamuka ni kugenda urushaho guhura na challenges ugenda uhura n'imbogamizi ugenda uhura n'imi niyo mpamvu rero nkubwira iyo witwaye neza ukavuga uti ubukire bwanjye buva ku Mana reka ngubahishe n'Imana ubutunzi bwanjye reka ngubahishe n'Imana Mana iravuga iti oke reka ngushyigikire ngene no kubindi Imana ikunda umuntu ufite urukundo barokore ba Kristo banyamadini banyamatorero bayobozi sosiyete sivile twigisha urukundo twigisha ubumwe n'ubwiyunge twigisha abantu gukundana ndashaka kukubwira rero nkubwira nkushishikariza iki yobu ntabwo Imana yamwangaga turabona inyuma apre tukiga twajyaga dukora za interrogation twatsindwa ugasanga umwana aravuga apre les échecs de la vie continue après la guerre la vie continue nyuma y'intambara ubuzima burakomeza nyuma ya esheke ubuzima burakomeza twaje kubona iyo tubonye iherezo rya Yobu tubona Yobu afite ibyiza biruta ibyo arasanga bene data ku Mana harimo ibintu byinshi iyo uhagaze neza mu kugeragezwa kurimo aho ku gitanda ndavuga reka mvugane n'umuntu uryamye ku gitanda urwaye rushaho kwizera Imana yasohoye Lazaro mu gitumba rushaho kwizera Imana reka hari ibintu batubwira hari igihe usanga abantu bafata igitabo cy'Imana hari umupfapfa twigeze guhurira hano muri resitora turimo kurya ati pasta ati njyewe ati kiriya gitabo gifata nka dictionnaire bibiliya itandukanye na dictionnaire natwe twarayikoresheje turazitunze ariko bibiliya ifite umwihariko ngo buriya ngo niko nabivara ngo nubwo ngo njye ntandi ngo nubwo ngo iwacu baraba n'abangu ariko njye numva mwene data ndashaka kukubwirira ijambo wiba umupfapfa ngo ugeza kuka aho uri dikiriza usuzugura ibintu by'Imana Imana iyo igisuzuguye murahangana hari ibintu utakwiye kurengera igitabo cyose kivuga ku Mana yaba ari Qur'an
nuyibona wiyisiribanze hari umugabo wayisiribanze abagabo b'Imana bajya imbere y'Imana barasenga urumvishije umugabo ntagihari Imana ikintu gukina n'umuntu muziranye nawe twaza tugakirana tukagira gute undi tugakirana tugatongana tukaba twaniyunga tuka ariko Imana aho kugira ngo ukine nayo ujye ugenda ukinire ku birayi bagutekeye ujye ugenda ukinire ku mugati baguteguye Imana yo ntisanzwe Imana irafuha Imana irwanirira icyubahiro cyayo Imana irwanirira izina rya ikintu nabonye Imana irwanirira izina ryayo n'uwo yasize amavuta ibyo ndabizi iyo turebye inyuma dusanga Aburahamu nako dusanga Yobu yarashumbujwe nawe rero uri mu buzima bw'ubukene bebe iherezo rya itakukimanisha igambiriye kuzakora we kuvuga ngo ndiho mu buzima bigutere kwiheba bigutere gukora amakosa nukora amakosa leta muzahangana ifite andi itegeko rihana ayo makosa ahubwo kuvuga uti Imana uko ndi nyakira ndi ndakwiheba kwiheba ni cyane iyo wihebye ukora amafuta ukora amakosa rero iyo ugenze mu nzira nziza ukavuga uti nubwo ndi muri ubu buzima erega niyo yaba ari siyasa ibyo bakubwiye iyobokamana hari ababivuga ngo ni siyasa ngo abapastori bafite ngo ibindi ngo ni esipuri ngo bagutere esipuri ntabwo tugutere esipuri esipuri se turayigutera ngo bitugarukire ngo ni esipuri ngo bafite ngo kugenda ngo umuntu yasambanye ngo akaza ngo akapfukama imbere y'umuntu ngo narasambanye ngo nta kingo kandi imbere y'amategeko umuntu akaba yahakana oya nta esipuri nta miti tugutere ahubwo hari imbaraga ziri kuri uriya muntu wasizwe nk'uko David yavuze ati uriya wasizwe Sawuli ntabwo ari ukwi ntugakore ku Imana yasize ntugakore ku Imana yimikishije ndashaka kukubwira mu buzima bwose urimo ntugakine n'Imana ntugakine n'Imana ntugato ntukajye uzana ubu amatiku cyangwa impaka zango turwane uzana mu by'Imana oya ibyo utazi bireke ibyo udasobanukiwe bireke turabwira buri muntu wese mujye mwirinda ibintu byo gushaka gukabya no gukina agatemba iby'Imana ugasanga umuntu arakina agatemba mu by'Imana asuzugura abakozi b'Imana wa muntu we iby'Imana jube umwanya wabyo bireke uvuga uti ntabyo nzireka bireke ntabwo bikorwaho reka mbyihorere nyirabyo ntabwo mbizi ntabwo nzi bene data tworoherane urukundo nirwo ruza kugeza ku kire ku butunzi ku bushobozi wifuza ntabwo kubigeraho ari uguhangana ntabwo kubigeraho ari ugutongana ntabwo kubigeraho ari ukwanga mwene so oya Imana ntabwo yanga umuntu ngo bitewe na situasiyo oya ukuje kose Kristo arakwakira ni umunyembabazi yemeye kujya ku musaraba kugira ngo ntabwo yagireho umukire ntabwo agireho umukene ntabwo agire twese turi mu bo yagiriye ku musaraba rero Imana ibahe umugisha ndumva twasabira umugisha buri muntu wese usumva iki kiganiro nkanjye nk'umukozi w'Imana reka musabira umugisha Imana iguhe umugisha wawo basabira n'ubundi n'abasengera reka dusenge data turagushima ku bw'igihugu turagushimira ku bwa buri kintu cyose uhabwa icyubahiro turakwinginze kugira ngo iyi mitima iri imbere yawe uyihe umugisha usubize ibyifuzo byabo kandi buri ngorane yose bagushyize imbere uyibakuremo ubahe igisubizo cy'ikibazo bafite turakwinginze kugira ngo ukomeze kuduha amahoro uduhe urukundo uduhe ubumwe uduhe ubwiyunge kandi uturindire igihugu uturindire umwami Imana yacu imiryango uturindire itorero mu izina rya Yesu turagusaba urinde ubuyobozi mwami turakwinginze kugira ngo buri muntu wese ukeneye ukuboko kwawe umwiyereke mu izina rya Yesu ndasenze Imana ibahe umugisha turagushimiye cyane kandi wakoze ku kiganiro cyiza waduhaye Imana iguhe umugisha